byaramariye n'agahinda kenshi mu murenge wa Nyarusange mu karere ka Muhanga ubwo hashyingurwaga imirambo y'abantu bagera kuri bane bishwe na gazi yo mu butaka ngo ni mu gihe bari bagiye mu gisimu bagiye gucukura amabuye y'agaciro azwi nka koruta ubundi ngo bagezemo bafatwa na gaze maze bahita bahasiga ubuzima batatu muri aba bitabye imana bazeze igaze muri iki cyobo bari bavinda imwe yewe hari harimo nuwenda gukora ubukwe mu kwezi kwa gatanu umuturanyi wabo wa kane nawe yajaje kubatabara akigera muri iki cyobo igaze muri iki cyo wiza kumufata ntago cyabagwiriye babiri bagiye mu isimo bari kumwe n'undi wa gatatu babiri baheze wa gatatu azamuka atakati abantu baheze mu isimo abandi baje bahuruye bajya kureba uko abandi bagiyemo umwe yaramanutse ari we umuhungu hano hirya kwa mudugudu arerese wabo abana bagiye aheramo haza undi muturanyi wakuraga hakurya mu isimu yindi ikurikiyeho zirarebana nawe aravuga ati noneho ngewe ndi mutoya mureke manuke ndebe ko najyamo nkareba abo bantu nkabatabara nawe agiye aheramo ahezemo abantu bahita bashaka amatoroshi baracana basanga abantu bararyamye nyine bahita bavuta abantu bapfuye ni gazi ibishe ubwo nta muntu wongeye kujya ntabwo cyabagwiriye ngo kibapfundikire bagiye gaze nizo zabafashe tubazi bukozwe basanga bamaze gushaka umwuka n'abavandimwe ni mu nzimwe nubwo umuturanyi ari hakurya ye gato wabatabaraga nawe wahakoragaho byageze gutyo byo rero ngo hari umusore nawe rugiye gushaka nyine miteguraga gushaka umugore ariko nyine byarangiye urumva ko asize amazi aho ni ikibazo mbega ni igikuba cyacitse bamwe mu baturage bagane na Garabitin TV bababajwe cyane n'iyi nkuru mbi yo kubona bagiye gushyingura imibiri y'abantu bagera kuri bane harimo batatu bakomoka mu muryango umwe bakavuga ko ngari inkuru ibababaje cyane aho basaba leta ko ngo yagira icyo ikora maze ikaba yagoboka imiryango y'abasigaye nubwo bavuga iba ariko iki kirombe ngo bari bagiye gucukuramo amabuye y'agaciro azwi nka koruta n'ubundi ngo bari bari kuyacukura mu kirombe cya se wabo mu buryo bunyuranyije n'amategeko hari n'abandi baturage bemeza yuko ngo iki kirombe gicukurwamo amabuye koruta n'ubundi ngo cyari gisanzwe gikora ndetse ngo amabuye bakuragamo bayagemureraga kampani yitwa Rugendabari aho basaba yuko ngo iyi kampani yagira uruhare runini cyane mu gushakisha ubwishingizi bwazagoboka imiryango isigaye njye navuga by'umwihariko nuko bino biromba ukuntu bikoreshwa hano inaha usanga simbizi niba bibanuje ubuziranenge bwabyo usanga ba rwiyemezamirimo babikoresha batagaragara neza n'imirimo y'abaturage yangirika yarangiritse cyane ariko bino birebyeho cyane kashoza ibyo bwushoza birebyeho harigeze ajya mu nyungu z'abantu bwite nk'abantu basigaye tujya twakagombye kuvuga nyine tugasaba ni uko imiryango yabuze ababo yakagombye gufashwa kose bakayiha impozamarira kuko urabona ko n'abana batoya bari bakeneye kugira ejo heza none barahabuze ubwo rero iwabo ntabwo bakagombye kubura impozamarira kuri bo bakomeza bifuza ko iki kirombe cyateje impanuka maze kikica abantu bagera kuri bane kuri ubu ngo cyaba gifunzwe n'ubuyobozi bw'akarere kabo ndetse n'iyi kampani yari isanzwe hacukura ikaba ihagaritswe ubundi hakashakishwa abandi ba rwiyemezamirimo bakora uyu umwuga wo gucukura amabuye y'agaciro ndetse babifite n'ubumenyi butandukanye iyi mirambo igera kuri ne yaje gukurwa muri iki kirombe maze ijya gushyingurwa abaturage bari benshi cyane mu marira n'agahinda kenshi muri icyo kirondo ubwo niba ari umushoramari agomba kugira nawe ikintu yabibazwa tubaze leta nikora ubufasha ikurikirane iyi kampani nibidafite ubwishingizi bushake aba bantu bagobokwe kuko ni ikibazo kiremeye mboneye babifunga hakaza umuntu ushoboye kuba yagerageza gukora ahakora neza ku buryo hatakwangiza ubuzima bw'abantu umwihariko wanjye urumva abana bagashyinguye neza mu cyubahiro kandi bagahabwa agaciro nk'abantu bitabye imana biturutse ku kirombe ba rwiyemezamirimo
bakabikurikiranwa. Abo bantu babana bakoresha gasimbizi niba uwo bakoreraga nawe yatabariye imiryango. Gwe n'uwo mukobwa nawe umva wendaga gushyingirwa ni ikibazo. Ubwo rwose n'umu miryango yaha hose hari umugabo nawe ufite abana batoya cyane buduhinja nawe bakeneye imibereho. Umuyobozi w'akarere ka Muhanga Kayitare Jacqueline agana na BTN TV yahumurije imiryango yabuze abana babo ndetse anabasaba gukomeza kwirinda impanuka nk'izi za hato na hato. Natwe umuryango nyarwanda twabuze abantu bakomeye, mwihangane rero mukomeze, kandi ndasaba abaturage mukomeze mwegere imiryango nkuko mwabyumvise. Umuryango umwe uhuze abantu batatu ndetse n'undi muryango uhuze umuntu umwe. Bamwe mu baturage batuye muri murenge wa Nyarusange bemeza ko ngo muri aka gace hari ibirombe by'amabuye y'agaciro azwi nka koruta, ariko ngo usanga ibirombe byinshi bikunze guteza izi impanuka za hato na hato biterwa n'uko ngo bikorera mu kajagari ndetse ngo akenshi na kenshi ugasanga nta n'ibyangombwa bagira, ibituma ngo n'abaturage bajya kwiba aya mabuye y'agaciro muri ibi birombe rimwe na rimwe ngo bikabahitana. Amakuru umunyamakuru wa BTN TV yaje kumenya nuko iki kirombe kisha aba bantu bagera kuri bane ubusanzwe ngo nta bwishingizi cyari gifite, ibituma abo basize nta kindi cyabagoboka. Abasore bagera kuri batatu nibo bahitanywe n'iki kirombe ndetse hari harimo umwe muri bo warendaga kuzakora ukwe mu kwezi kwa gatanu. Umugabo waje kubatabara nawe yahise ahasiga ubuzima. Imana ibakire mu bayo. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, ahandi ni mu murenge wa Nyarusange, ndi mu karere ka Muhanga, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Mu minsi ishize nibwo aba baturage bahuye n'ibiza bikomeye byatewe na ruhurura ya Rwebeya isanzwe inyuramo amazi ava mu birunga. Iyi ruhurura ngo ikaba yarataye inzira maze yiroha mu mazu y'abaturage, bamwe irabasenyera basiga iheruheru, abandi yangiza ibikoresho byose byo mu nzu. Bitewe n'uko iyi ruhurura yabaye ntoya bigatuma irengerwa n'isuri, ngo niyo mpamvu yayobye maze yiroha mu mazu y'abaturage irabasenyera. Aba baturage rero bakaba bavuga ko batewe impungenge zikomeye no kuba iyo ruhurura yarayobye ikayoboka aho batuye, bakaba bahorana ubwoba ko mu gihe iyo ruhurura yabidasibuwe mu maguru mashya ngo isubireho yahoze mbere, ibi ngo bizakomeza gushyira ubuzima bw'aba baturage mu kaga. Impungenge mfite ni uko nyine gazaza gakongera kudukuraho, reba ibintu byacu byarangiritse, amazu gararidutse, ibyo twaryamagamo ibyagiye n'ibyagiye nta ibyasigaye n'ibyo byapfuye amagara bagiye baratoragura bakaruhinga muri Rwebeya. Rero ntitugira n'icyo kurya, rero ibyo twaryaga ko byari biri mu nzamazi gabijanye. Ubwo urumva nta ni ikibazo gikomeye, kandi turacyari mu bihe by'imvura, isaha n'isaha ishobora kugaruka, kandi nta hantu turi nanone wenda ngo tube tunahahungiye. Urumva ibibazo binaracyakomeye. None iramutse garutse sinzi niba mwasanga tukiri bazima, kuko ntago iteguza, ishobora kuza isaha n'isaha nk'uko bano bana baryamye, ishobora kuza ni na nijoro, basi wenda kumanwaho umuntu yabonye nuko ahunga, ariko ije nka nijoro ho sinzi niba umuntu yabona uko arokoka. Impungenge nyine ni zose nk'amwe b'abanyamakuru nyine mugerageza kutuvugira, icyo twe twasaba mwadusabira leta, murabona ko amazi yavuye mu nzira yayo, iyoboka mu amazi yoboka mu ngo zacu. Urumva impungenge turazifite, twumvaga ko nta bushobozi tuba dufite bwo kuvuga ngo amazi azasubire mu mwanya wayo. Ni ukuvuga ngo inzego zinyuranye zarahageze, hari umudugudu, hari akagari, hari n'abazaga bagatubwira ko hari n'abatekinisiye b'akarere, hari abatubwiye ko hari n'ibintara bagafotora. Ubwo rero ni ukuvuga ngo nizo rezilita leta igenda ikigaho idufashije ikagizigaho igatanga igisubizo, natwe twaryamo tugatekana. Kubera ko aba baturage bavuga ko gusibura iyo ruhurura birenze imbaraga n'ubushobozi bwabo, ahantu ho bahera basaba leta ko yabafasha ikazana imashini zabugenewe kugira ngo zongere zisibure iyo ruhurura isubire mu mwanya wayo, kandi amazi ayinyuramo ahabwa inzira ngari kugira ngo atazongera gusenyera aba baturage. Iki gisimu batazanye imashini ngo bagicukure bakore umugazo gabone uko gagenda, twakomeza kubaha ahubwo ntigaze gatukuraho burundu. Reba turacyari mu kwezi kwa kane, tugiye gufata kwa gatanu kuri turagana inkwawe. Nona ngo amazi gagiye kongera kugaruka hatuzayakizwa n'iki? Kireka leta izanye yohereje bya bimashini bikaza kuhataganyura hakaba umugazo muremure. Naho leta itohereje ibyo bimashini ngo baze bahakore, nanone ni urupfu turarwiteguye. Kuko imvura iri kugwa
tukanga kuguma aha tukajiriye tutigataza nubundi gatongera gatadusanga hanga yeso buri kugira mwana wanje ko kubutwabeshwaho niki none ko ubuyobozi butari kuzana imbura wenda ngo bugire icyo bukora si wenda ngo bunayikosore kuburyo amazi aje yajaranyura mu muyoboro wayo twasabaga ko mwatuvugira nuza mwatukorera ubuvugizi leta ikazana yo mamashini ikayashyiramo noneho amazi kongera akayoboka mu nzira yarasanzwe nyuramo icyo gihe natwe byaduha ikintu cya stabilite ku buryo twabona n'uburyo twakura abana twajyanye mu buhungiro tubagarura mu ngo nicyo ngicyo dusaba ko butubonewe mu mashini bukazana bukayashyiramo noneho rwebe ikongera gasubira mu murongo wayo natwe twarya amadutuje Umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Muhoza Manzi Jean Pierre yavuze ko bagiye gutegura umuganda udasanzwe muri aka gace kugira ngo barebe uko basiburiye ruhurura hanyuma imbaraga z'umuganda zitazashobora baziyambaza inzego zo hejuru zibe zazana imashini yo kubunganira mu gutunganya ruhurura twe turategura umuganda rusange ariko imbaraga zane nirirwa kuko n'ubundi barakora muhanda twakwitabaza nuza imashini ariko nuza umuganda rusange uzabikora umuganda rusange tuzabikuramo twongere tuwafukure habe neza ariko gahunda ikomeza kuyubaka nayo irahari abaturage barabagira icyo cyizere bavuga ati ko turi mu gihe cy'imvura ikomeye batadutabaye vuba n'ubundi ko byazagaruka bikaba vuba uwo muganda mu butiganya ryari nyo kuhagitiyo vuba ku muganda w'ubungubu ngo mu cyumweru dusoje iki cyunamo nicyo tugiye gukora tugomba gufashanya ibyo n'ibisanzwe dusanzwe dukora no kurengera kurengera imitungo y'abaturage ibyo byose tugomba gufatikanya nabo ndetse n'abandi bafatanyabikorwa tuba dufite mu bijyanye n'uko tujyanye dukorana umuganda bo no mutundi tugari y'amakoperative zahitabaza kugira ngo aho amazi yazibye umuyoboro azibye twongere tuyoborwe neza kubera ko ari mu bihe by'imvura nyinshi aba baturage barasaba ko batabarwa mu gihe cya vuba kugira ngo iyo ruhurura yarwebeye yasibye ibe yasiburwa isubire mu mwanya wayo naho ubundi ngo bitabaye ibyo ubuzima bw'abo baturage bwarushaho kujya mu kaga gakomeye Gaston Nirembere BTN TV